Niko muze bubiretse rwose. Ahubwo si kano kana mbonye gatambuka hano kikatisha, bite byakora? Twaha. Abonye gakata rwose, kameze neza. Ngira ngo uti narakamaze. Warakamaze nuko. Ni sawa, nta ni neza, ntari oke. Buretse gato, ndaje nkuvugishe kandi aho umuntu uri kumpamagarika. Ko muko. Gariyora Kamugereho ariko. Agihera. Hosha musa. Komera cyane. Ndakomeye. Waramutse ute? Uramutse neza muze, ntuzi ko ndi kubona unzindukiye? Nakuzindukiye. Ariko nawe urugi rwanjye uvurukuyemo. Nawe. Ni karibu, ni karibu muza, ni karibu. Nawe ubundi se uragira musaza, rero nawe ndi kubona imyaka ikujyanye mu Kambe nicaye. Kuba wicaye. Ese muze, ibintu twari tuburanye? Twari tuburanye se, duherukana ryarira buriya? Duherukana cyagiye duherutse kureba cya kiriya cyo muri no stress. Muri no stress sha. Aho nawe nsigaye ujya ibyana, barabimbwiye, ni ukuri kw'Imana musaza. Ese ha amafaranga ubona twayamaze kimwe nikoze? Ni ukuri kw'Imana musaza, ni ukuri kw'Imana, ubwo ndaguzagwara sida. Njye ndashaje sha, njye ndisaziye nk'ababaje abakiri batoya. Ahubwo se mbwira, nta kintu waramukanye ko naramukanye icyaka gikomera? Icyo nshaka se uragira ngo shawe ubuze shaka ahandi kantu kigena, kuko gutya mu nzu yanjye nda n'ikintu kirari mu ukuri kw'Imana pe. Nta kintu waramukanye? Nka wowe mbe nicaye aho nicariye aho. Sinumvishije ngo watishije wa murima wawe hano haruguru ku kizu? Ah, shaka ndebe nareba ko nabona akantu mu nzu musa, ni ukuri kw'Imana. Reba ko wabona agakeregeshwa wenda. Kanze ndebe, ni ukuri kw'Imana musasa, kanze ndebe. Harya ibintu zanjye zimaze kuba zingahera? Mbega kana, mbega kana, aka ko kansazuba. Niko muze bubiretse rwose. Ahubwo si kano kana mbonye gatambuka hano kikatisha, bite byakora? Twaha. Abonye gakata rwose, kameze neza. Ngira ngo uti narakamaze. Warakamaze? Ni ukuri pe. Aka ko kansazura pe. Kakuvana mu busaza bwawe, ni ukuri kw'Imana Ndinze muze. ngana nte sindabona umwana ufite ikibuno kimeze kuriya. Mbonye gafite ikibuno. Ahubwo nakiyemeza niyo namuha n'inka ebyiri, ariko Si ufite amafaranga? Ndayafite pe. Kurikira icyana muratahana. Turatahana. Muratahana mukurikira weho. Cyangwa se akanyuzamo ijisho. Oya. Ndakazi enda kora ubu, nanjye niyo gahunda. Ngo sawa mwamuze. Mukurikire ndebe ubwo kano kagongo kanjye kakongera gukora. Ni ukuri kw'Imana muze, karibu. Uzabuze ikindi gihe. Sawa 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 sawa. Nkayo kansigare nireshetse hano, amafaranga gari abushomeri bwaratenda, amafaranga ndamubona. Ni sawa, nta ni neza, ntari oke. Buretse gato, ndaje nkuvugishe kandi aho umuntu uri kumpamagarika. Ko muko bite? Amakuru? Ni meza. Bitetse ko watambutse utatuvugishe kandi waturebaga. Nari ndi kuri fone gatoya. None se sha ko nakwikundiye? Nakwikundiye ntabwo wanyemera tugasohokana se nkagutembereza ku mashyuza. Ndi rero ntabwo njya nsohoka. Ntabwo ujya usohoka? Oya sha, buriya ni ukuvuga ngo ubundi gusohokana na turiya twana tudafite igiceri, urabona twe twakoze ikofi, njye mfite ibikuyu, uranyumva? Mfite amato mu Kivu, rero ngiye gusohokana nanjye nta kibazo rwose, nta kintu wamburana. Hagize umuntu mbona nsohokanye n'umusaza usohoka. Umusaza? Umusaza ni mu mutwe, gusaza ni mu mutwe kubera ko imyaka ni imibare sha wakana we. Oya nuwambona yanseka, nuwambonana nawe yanseka. Urashaje cyane. Ako se sha urabona ntari agasore? Urabona usibye kugenda nunamye ndi ku gakoni, ariko uragira ngo ntago ndagasore burya ndacyafite akagufa. None se sha urabona hari inzu mfite hariya mu rugerero ku muhanda, nta kuntu wanyemera nkazajya nkayiguha nkayikwandikaho tukazajya twiberamo twembi, nkazajya ngusura urimo. Oya ibintu byawe bigumane, nta nzu yawe nshaka. Kano kanara abana b'iyi minsi mwabaye mutari, ubwo wanze ibintu byose nguhaye? Ntabyo nshaka. Dede. Sawa.